Yesu ashimwe bene data. Amina. Turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Tugeze umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kuganiriza ku ijambo ryiza cyane ritanga ibyiringiro. Amina. Turabizi ko isi iri guca mu bigeragezo bikomeye. Harimo iki cyorezo, harimo ibibazo byo gusonza, harimo ibibazo by'uburwayi, harimo ibibazo bitandukanye, ariko tugiye kubona yuko hari igisubizo. Amina. Hari igisubizo mu bibazo byose dufite kuri iyi si. Nta kibazo na kimwe kidafite igisubizo. Nibyo. Kuko ngo ufite Yesu aba afite byose, aba afite ibisubizo ku bibazo byose. Yego. Nubwo duca mu bikomeye ariko nkuko ku mutima tucika intege, byose bishobokera uwizeye. Amina. Tugiye kwinjira umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, reka nsabe umukozi w'Imana abanze asenge Imana. Reka dusenge. Mwami Imana yacu, turagushima cyane kuko uri Imana y'urukundo rwinshi, Imana y'imbabazi zitagira akagero, Imana itwitaho, Imana idukunda, Imana ituzi, Imana iturinda uko bukeye uko bwije. Mana turagushima. Turagushima yo kuba tugejeje aya magingo tugihumeka umwuka w'abazima. Ntacyo twatanze ngo dukunde turamihe, oya. Ni ubuntu bwawe, ni imbabazi zawe Mana, ni urukundo rwawe, ubishimirwe. Turagushima ko wabanye natwe mu bihe byose bitambutse. Turagushimira Mana ko ubereye maso umurimo wawe Mana, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza rero w'ijambo ryawe, ni umwanya ukomeye. Ijambo ryawe turarikunda, ijambo ryawe turaryubaha. Ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo, ijambo ryawe rifite umumaro mwinshi, niyo mpamvu turikunda kandi twumva twarishishikariza na benshi kugira ngo barikunde kandi barikurikize. Nuko rero mwami, mbere yo kuryinjiramo tubanje guca bugufi ngo ubanze utweze udutunganye. Umurimo wawe urejejwe, ijambo ryawe rirera, ijambo ryawe ryabayeho tutabaho. Niyo mpamvu tuba dusabye kugira ngo tubanze twezwe mbere yo kuryinjiramo, ngo tubabare gukiranirwa kwacu, amakosa yose, amafuti yacu, ibyaha byose bicumure umwami, bikurweho n'amaraso yamenekeye ku musaraba wa Golgotha Yesu, kugira ngo tukuvugire utwishimira kandi no kugira ngo duhabwe umugisha. Nuko rero Mana, ukimara kutweza no kudutunganya, uze hagati muri twe nk'uko wabivuze ngo babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe uzururuka uterane nabo. Yesu, tuguhaye karibu muri iki cyicaro, ngwino usobanure ijambo ryawe, ngwino uvuge Mana. Ijambo ryawe ntabwo rijya rimanukira ubusa, reka iry'uyu munsi rigire icyo rikora mu bugingo bwa benshi, kandi ni ukuri icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Uyu munsi tubazaniye ijambo ryiza cyane. Mwene data, mushiki wacu, birashoboka ko waba ufite ikibazo gikomeye, kuko muri iyi si nta muntu ufite urukingo ku kibazo. Ariko tugiye kubona yuko nubwo bimeze gutyo, tudakwiye kwiheba. Yego. Ntabwo dukwiye kwiheba. Tugiye kubona mu ijambo ry'Imana yuko kuri Yesu byose bishobokera uwizeye. Amina. Hari igihe umuntu afite ikibazo gikomeye. Yego. Avuga ati ariko iki kibazo kuko cyabonerwa umuti. Ukibaza ugasanga nta ubwenge bwawe bakakwereka yuko nta gisubizo. Nta gisubizo. Kandi koko nibyo, ibibazo byinshi burya hakurikijwe dushingiye ku bwenge bwacu, ibibazo byinshi ntabwo tubifitiye ibisubizo. Hari n'ibibazo ubona birambye, ukabona ikibazo mu by'ukuri gisa nkaho cyabuze umuti nk'uko muri kubivuga. Noneho nubwo abantu bagera bakavuga ati ariko iki kibazo nitwibanire, basanga bashaka nko kugira umuturanyi wabo bakumva babana nacyo, bakumva nta gisubizo gihari, ariko igisubizo kiba gihari. Amen. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana twumve, kuko hari igihe dukoresha ubwenge bwacu tugasanga ko hakenewe ubundi bwenge buturenzeho. Ubwo ubundi bwenge ni ubwenge bw'Imana, ni ijambo ry'Imana. Ibirenze ubwenge bwacu bishobora kubonera igisubizo mu bwenge bw'Imana. Yego. Cyane ko Imana izi ibinaniranye mu bushobozi bwacu nk'abantu, bishobora kubonekera mu bushobozi bw'Imana. Amaso yacu abasha kureba hafi, ariko amaso y'Imana yo areba kure. Yego. Imana ku Mana
nta kibazo kibayo yego ku mana buri gihe habari igisubizo yego imana yacu si imana y'ibibazo ahubwo ni imana y'ibisubizo yego niyo mpamvu udakwiye kwiheba hari ibibazo bikomeye buri kibazo gikomeye cyane nge nabonye ni ikibazo gifatiye ku buzima bw'umuntu burya nk'uburwayi ni ikibazo gikomeye umuntu ababara suffering uburwayi ni ikibazo gikomeye birumvikana ibindi bifatira ku mubiri nyine byose ubwo gusonza nabyo ni ikibazo gikomeye burya imyambaro kwangwa hari ibintu by'ibibazo ariko bidafite icyo bitwaye umuntu yakwihanganira yabamo igihe kirekire ubukene akazi ntibira muri iyi si bimeze gutyo kuko hari abantu benshi bazapfa bacanzwe n'ubundi cyangwa bazapfa bakira abakene ariko tugiye kureba mu ijambo ry'imana ko n'ikibazo kimaze igihe kirekire gishobora kubona igisubizo hari ibibazo abantu babona bimaze imyaka n'imyaka byabuze ibisubizo reka tunyure mu ijambo ry'imana tubashe gusobanura hari bikabikorekana cyane dusome ijambo ry'imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice ni icya cyenda turahera ku murongo wa 21 tugeze ku murongo wa 23 reka tuhasome mu izina rya Yesu Yesu abaza se ati yafashwe ryari aramusubiza ati yafashwe akiri umwana kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice ariko niba ubishobora tugirira imbabazi udutabare Yesu aramubwira ati uvuze ngo niba mbishobora byose bishobokera uwizeye amen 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 mbega ijambo iri jambo ndisoma mu kanya twasanze hari ibibazo biba bimaze igihe ibibazo bimaze igihe bisa nk'ibirambiranye bisa nk'ibyerekana yuko nta gisubizo kibona cyaboneka abantu bakavuga bati ibi byo ni ukubana nabyo nta muti baragerageje ariko n'abantu bazi kugerageza ariko bikanga umutwe w'aya magambo ubundi uravuga ngo akiza umuhungu urwaye igicuri uyu muhungu yari afite ikibazo gikomeye cy'igicuri kimaze igihe kuko nkurikije amagambo dusomye hano Yesu yabanje kubaza ngo yafashwe ryari mu by'ukuri Yesu abaza ikibazo nk'icyo si uko abatazi ariko bagira ngo mbese ubundi uburyo umuganga cyangwa se umuvuzi biba byiza iyo yinjiye mu buzima bw'umurwayi akamubaza uko yumva amerewe uko yumva afiringa uko yafashwe uko mbese hano hari igihe baza umuntu ngo ku icumi urumva ubabara nka kangahe ku icumi urumva Yesu nabivuga ngo yafashwe ryari kugira ngo noneho se w'umwana ubwe avuge igihe ibyo bintu bimaze cyangwa se igihe gishize icyo nabikwibutsa abantu ni uko n'ubundi Yesu abaza gutya hari abantu benshi bari bamukikije kandi Yesu yari yiteguye gukora igitangaza akavuga ati ninkize uyu mwana yenda bagira ngo yafashwe ejo cyangwa ejo bundi reka babanze bumve uburemere bw'ikibazo niho ari igitangaza bamenye ikintu nkoze icyo ari cyo bamenye ikibazo nkemuye igihe kimaze bareke kuvuga ngo Yesu agakiza abantu bafashwe mu cyumweru kimwe gusa Yesu akiza uturwara tworoheje gusa ari niyo mpamvu burya Yesu yeretse Lazaro arabanza arapfa baranamuhamba kugira ngo hashira n'iminsi ine kugira ngo namuzura bazavaga batumva ntimubeshye ikindi niko twamwihambiye hashize iminsi ine ntabwo bawenda ngo yagiye muri letariji cyangwa twa kundi umuntu arasa muri koma twaramuhambye hashize iminsi ine kandi nyuma y'iyo minsi ine byanze bikunze umuntu aba yanutse aba yabuze urumva aha rona Yesu yashaka kugira ngo bamenye bumve igihe uwo mwana yafatiwe noneho gukira kwe
kuze kugira ubusobanuro bufatika bavuga ati yakijije umwana warwaye akiri umwana kuko nyine se yashubije ngo ngo yafashwe akiri umwana yego kandi ahangarakonye ko yari umusore rwose umuhungu w'umusore ukuze ubwo Yesu yaragiye guhangana n'ikibazo kimaze igihe kirekire Yesu yaragiye guhangana n'ikibazo cy'uburwayi bwafashwe umusore mu bwana bwe Yesu yagiye guhangana n'ikibazo kimaze igihe kirekire Yesu yagiye gukemura ikibazo cyabaye ingorabahizi kimaze igihe urumva imyaka iyo myaka yose yashize kuva umwana kuva umusore akiri umwana kugeza iki gihe ari umusore ntaho batageze bamuvuza ntacyo batakoze ntekereza ko n'uyu mugabo se w'uyu mwana w'uyu muhungu ashobora kuba atari umukene biraboneka ko ashobora kuba atazi n'amafaranga hirya no hino avuza uyu mwana agerageza ariko umwana arinda w'umubana umusore akirwara igicuri ariko noneho bamubwira ko hari umuntu witwa Yesu wadutse uwo nguwo Yesu rero niwe tuje kubabwira uyu munsi Yesu ukiza igicuri kimaze imyaka myinshi cyane Yesu ukiza uburwayi bwananiranye Yesu ubasha gukemura ikibazo kitari gifite igisubizo Yesu ubasha kwinjira mu buzima bwawe uyu mwanya agakemura ikibazo ufite Yesu ushobora kuza agakemura ibibazo byo mu rugo rwawe atitaye ku myaka bimaze Yesu ushobora kuza mu mubiri wawe akavura uburwayi burimo atitaye ku myaka umaranye Yesu ushobora kuza mu mujyi wanyu agakemura ikibazo umujyi wanyu ufite mu myaka itambutse myinshi Yesu ushobora kuza agakemura ikibazo abantu baba ko kitafite igisubizo niwe tujye kubabwira uyu munsi amen amen uwo mugabo aramubwira ati yafashwe akiri umwana noneho atajya no kwisobanura nk'umurwayi ubwira muganga kugira ngo amwumvishe uburemere n'ukuntu iki kibazo gifite amashami menshi aravuga ngo kenshi ngo muta mu muriro no mu mazi urumva atangiye gusobanura aho uwo mwana cyamutaga niho kuvuga ngo nivuga umuriro gusa abijyana mu mazi ntiyaguyemo reka mvuge no mu mazi kuko naho yaguyemo noneho nashaka igisubizo iki kibazo agishakire mu muriro agishakire no mu mazi kuko hose uwo mwana wagiye aguye ajyagwamo ikimuturamo uwo mwana ugwa mu mazi no mu muriro nyine kuva mu bwana bwe akaba ari inzara w'umusore uwo musaza yifuje ko ibyo bintu byamenyekana ku mudogiteri ahuye nawe umudogiteri udasanzwe umudogiteri atigeze abona mu buzima bwe umuntu abantu bamubwiye ko atangaje ashobora gukemura ibibazo n'abapfuye ko abazura uwo musaza yumvaga ahagaze imbere y'umuganga y'umudogiteri ugiye gukora ibitangaza aho ngaho aravuga ati amuta mu muriro no mu mazi niho kuvuga mbese ndibwa mu mbavu hano nkaribwa n'umutwe ati iyo nunamye ni umugongo ndi mbese kwako nk'umukecuru abwira muganga akavuga impande zose z'uburwayi nicyo uyu musaza yakoraga iki gihe ariko ni isomo ryiza ni ukuvuga ngo iyo dusenga dusengera ikintu tujye dusobanura imana ikibazo uko kimeze twinjire mu mizi yacu Yesu Yesu akunda gukorana n'umuntu yego yahoraga n'impumyi n'abantu bampumyi we ngukorera iki urashaka ngukorera iki urumva ikindi kintu impumyi yasaba ari igice koko uretse guhumuka aha nawe aravuga ati uwo mwana yafashwe ryari kugira ngo umusaza yisobanure avuge ko yafashwe akiri umwana yafashwe akiri umwana muto hanyuma asobanure n'ukuntu kimugenzi ariko Yesu yabonye ikibazo kimwe umusaza basubize avuga byinshi burya iyo ufite ikibazo ucika ururondoguro uvuga n'ibyo utabajijwe ushakisha burya iyo umuntu asaba hari amagambo menshi uvuga nyine uhoragura amagambo menshi kugira ngo urebe ko byakumvikana aravuga ati kimuta mu muriro kimuta mu mazi noneho agira ka kandi kantu gakomeye ngo kimwice ati akenshi ngo kenshi cyane uwo mudayimoni amuta mu by'ukuri ni kiriya gicuri cyari gishorewe n'umudayimoni umusaza aravuga ati kenshi cyane uwo mudayimoni ata umuhungu wanjye mu muriro akamuta ari mu mazi ariko agamije kumwica no kuvuga ngo Yesu rero nukemura ikibazo cyo kuvuga ngo yendaga mu muriro yagaga mu mazi ahubwo
uyu mukana no gukemura ikibazo cyo kwashaka no kumwica iyo kintu cyo kumwica cyangwa kiveho bintu nako mbese uyu musaza yaraze kuvuza yaraze uburyo umuntu yavuza umwana yaraze uburyo umuntu abwira muganga avuga ati niyo mvuga ko ikintu utamumuriro gusa cyangwa se ikintu utamutana mu mazi sibuye ko cyanamwica wasaga kemura ikibazo igice none ugasanga yenda akemuye ko kitamuta mu mazi no mu muriro gusa akibwirwa ko gishobora no kumwica kandi kumwica niho ahubwo ruzingiye niho ruzingiye icyo kibazo uriya musaza yahorana ubwoba ko umwana wazapfa azapfusha umwana igihe cyose yarotaga urupfu umwana wanjye noneho mana yaramwacukubare Yesu mu gukemura ikibazo cy'uyu muhungu umenye ko kimuta mu muriro no mu mazi ariko cyane cyane wibande ko gishaka ko gitamwica ko gishaka kumwica wibande abantu ko gitamwica abantu washyira imbaraga cyane ni gutera urushinge urwinjuze cyane adapfa niba ari ibinini umuha wibande ku bitatuma apfa nuko nyine nuko abwira Yesu ati niba ubishobora aro bene data hari somo rikomeye cyane urumva yatakambye yavuze uburwayi bw'umuhungu we ariko nanone satani ubwe ni umugome satani aramuvangira agata ku bintu ndi kuvuga ibintu uko numva kubyananiranye kuva kera kose ko twagiye no ku baganga bandi nabo batari boroshye bakoresha imbaraga zose none ubwenge bwose yego ndabivuze koko se umugabo usore w'imyaka 30 avuga ati se umva simbizi atako ndabikubwiye icyaka atako se urumva zabisho niba ubishobora niba ubishobora mu by'ukuri ndabikubwiye bambwiye ko ufite ubushobozi bwo kuba wakora igitangaza bambwiye ko ufite ubushobozi bwo kuba wakiza uyu muhungu wanjye mu by'ukuri ngeze akaza ko gushidikanya gatoya kanjemo sitani ukavuye atariko nanone uko mureba hari igihe waba wabishobora ati niba ubishobora ibyo bintu yumvise utugirire imbabazi ugire gute udutabare mana Yesu ashimwe mana niba ubishobora aha hantu kugira ngo mbigishe bene data cyangwa se mbibutse nusaba nuza muri isengesho ntuzashyiramo ikintu cyo kuvuga ngo mbese mana wabishobora nikoze ujye usenga uvuga uti ndikubwira imana ibishoboye amena ndikuvugana na Yesu ubasha gukiza umuntu uwo ari we wese uburwayi ubwo ari bwo bwose uburwayi bukira n'ubudakira bwose kuri Yesu bwose burakira mu izina rya Yesu turi kuvugana nawe mwene data kugira ngo umenye uwo tukubwira uyu munsi n'ushobora byose ntabwo ari uvura indwara zoroheje ahubwo nuvura n'indwara zidakira yego turi kukubwira umuntu ukemura ibibazo abihereye mu mizi na bya bindi ubona ko byananiye atitaye ku myaka bimaze yego atitaye ku bushobozi bw'ikibazo atitaye ku kibazo cyananiranye ahubwo gusa ufite ubushobozi bwo gukemura ikibazo uko cyakabaye uko kingana uko ariko kose n'igihe kimaze uyu munsi tuzi ijambo ryo kuvuga ngo wizere imana amina uyizere ijana ku ijana udashidikanya utavuga ngo hari ibyo yenda ishobora n'ibyo udashoboye byose yabishobora mu izina rya Yesu ngo niba ubishobora ugirire imbabazi udutabare Yesu nawe biramutanga ariko se koko uyu muntu watuvuze ngo iki uvuze ngo niba nyakubahwa ngo nyisubire mu duhu ubuse yo ni uzi uwo muvuga niwe ari we nibyo yabwiye wa mugore w'umusamariya akazi avuga ati niba wari uzi ugusaba amazi uwo ari we umuhaye ahubwo umwase n'amazi yawe ahubwo niwe wakamusabye wabuye kuba wamumenye ukaba umusabye ahoga amazi akumara inyota burundu amina Yesu afite ikibazo cy'uko abantu bamwe batamumenyaga Na n'ubu kandi hari abantu batazi imbaraga za Yesu mana yanjye uvuze ngo iki koko mwene wabishobora koko ariko Yesu ndamukunda cyane Yesu ntabwo yakurikiranye uwo musaza babatusha kuva rero umpinyuye kuva unshidikanyije unvinikanyijeho kuva utamenye ubushobozi bwanjye kuva utamenye kuri imbere y'Imana isumba byose
kuva utamenye ko nakemura ikibazo cyawe yaba undi muntu yo kuvuga ati sha ni wowe ubyishe ngomba nibyawe gende ngiye kugukemura ikibazo none utangiye kukuvuga ngo none kuko ntasoni nkorije usoni imbere y'abantu bagana gutya bari baje banyemeye bazi ko mbishoboye kandi uko ndabishoboye bari bategereje igitangaza none ngo uvuze ngo none ngo uravuze ngo niba mbishoboye koko mbega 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 yesu ni mwiza tumukunde nicyo arambira ati mu mutima Yesu ntabwo yavuze ahubwo mutima yavuze ati uyu muntu agize intege nkeya mu kwizera ariko reka mubwire aho guko for mili meze yego arambira tuva rero ibyo umaze kuvuga ndabyumvise ngo ni mu mutima wa Yesu iyo maze kuvuga ndabyumvise n'abantu nabo babyumvise ako icyo ngiye gukora nacyo ndakizi ariko ndagira ngo mbere yuko gikora umenye yuko byose bigira gute byose bishobokera uwizeye amen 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 ijambo ry'uyu munsi rero tutubazaniye bene data ni ijambo rivuga ngo byose bishobokera uwizeye amen bamu gushidikanya babikora ngo mbese Yesu yabishobora igitabo kimaze igihe twakoresheje uburyo bushoboka bwose twashyizemo amafaranga twashyizemo ubwenge twashyizemo igihe twashyizemo imbaraga zacu twiyambaje abakomeye twatabaje hirya no hino utabigenje twakoresheje uburyo bwose umuntu yakoresha twakoresheje formule z'ubwenge scientifique zikomeye cyane twaciye ahantu henshi hatandukanye twasabye inama z'abantu babizobereyemo cyaranze ariko uhuye na Yesu Yesu aravuga ngo byose bigize gute byose bishobokera uwizeye ntacyo bitwaye n'ikibazo kimaze igihe kirekire ntacyo bitwaye n'amwe anyuze mu nzira nyinshi bikanga ntacyo bitwaye niba n'uyu munsi bugihangayitse ntacyo bitwaye niba mudafite umuntu mwakwiyambaza uyu munsi tubazaniye Yesu kugira ngo mumwiyambaze kandi Yesu umwe kumushidikanyaho ari gutangaza ngo byose bishobokera ugize gute wizeye uyu munsi mwene data uboneka mu bantu bizeye ugiye kubona igitangaza cy'Imana amena amena reka dusenge Imana turagushimye mwami Yesu turagushima kuri Imana ishobora byose turagushima ko nta kikunanira turagushima ko ufite umuti w'ikibazo icyo ari cyo cyose turagushima ko ufite umuti w'uburwayi ubwo ari bwo bwose turagushima Yesu kuri Imana ishobora byose urakoze cyane ko wongeye kubitwibutsa hari n'abatari babizi hari n'abari batangiye kubishidikanya hari n'abari batangiye kubyibagirwa ariko urakoze cyane ku ijambo ryawe ryongeye kubitubwira ko ushobora byose ni Imana itagira ikinanira uri Imana ishobora byose uko wari uri ni kuri ni kuzahora nta kibazo na kimwe kikunanira uri Imana ishobora byose icyaduha ngo abantu babyumve icyaduha ngo abantu ibibazo byose bafite babizanire wowe icyaduha ngo iby'abantu bibwira ibyo batekereza aho bananiriwe aho babona byanze babikuzanire kuko urashoboye Yesu urashoboye turabihamya urashoboye uri Imana ishobora byose turabihamya abantu babyumva abantu babimenye ko nta kibazo na kimwe utabasha gukemura urakoze rero kubwira ijambo urakoze mana urakoze ko umwuka wera agiye kurishimangira mu mitima ya benshi abantu bakaguhindukirira abantu bakazana ibyawo kuri wowe kugira ngo ubikemure nukuri urakoze ngaho komeza gutanga umugisha ku bakozi bawe hirya no hino abo ngabo bavuga ubutumwa abo ngabo mana bagukorera amanywa nijoro ubaho umugisha mana nukuri umurimo wawe ushyigikire kandi icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe nukuri guhaye umwanya wa mbere kugira ngo abari gukomeza gukora imirimo n'ibitangaza mu bwoko bwawe ukemure ibibazo byananiranye ibyingiye abantu babona ko bigoranye ubikemure wiheshe icyubahiro isi yose ibone ko ari wowe ushoboye wowe wenyine ko ari wowe wenyine ukemure ibibazo byananiranye nukuri tuguhaye icyubahiro ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu kuri Kwizera Yesu TV dufiteho ijambo ry'Imana ryinshi rihagije kandi Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen amen.